Twongeye kubasuhuza bakunzi bacu, uburyo bune bwiza bwo gukoramo imibonano mpuzabitsina ukaryohereza umukunzi wawe. Imibonano mpuzabitsina ni kimwe mu bintu biryoha hano ku isi, ariko ikibazo ni uko abantu benshi batazi uburyo bayikoramo neza. Hari n'abandi bizera ko imibonano mpuzabitsina mu yindi nzira atari myiza, ariko ni ukuri biba bibabaje kumva umuntu avuga ko gukora imibonano mpuzabitsina ko bitaryoha. Uretse ko hari n'abandi bayikunda ariko batazi uburyo bayikoramo ngo bashimishane. Rero dore hano icyo abahanga babivugaho. Wari ukwiriye kujya ujya gukora imibonano mpuzabitsina wakuyemo imyenda yose. Ubundi niba mugeze mu gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina uko wambaye, ubundi mu gihe mwatangiye gukorakoranaho ari nako musomana, buri umwe atangira kugenda akuramo undi imyenda, ubundi mwarangiza kuyivanamo. Hano hari uburyo bwiza bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Mwese mugomba kwicara, ubundi umukobwa akanyuza amaguru hejuru y'amatako y'umuhungu, ubwo umuhungu nawe agafata amabuno ye maze akamukurura amwegereza, maze bagatangira igikorwa bicaye. Ikindi hano duhora tubabwira, mukinishe ku moko z'amabere no kuri rugongo, uyikorakoraho umufata no mu mugongo, umwumvisha yuko nyine muri kumwe rwose, umuri hafi. Niba ushaka guswera isaha yose, icyo musabwa ni ugukinishanya mu gihe cyo gukora imibonano, gufata uguhumeka kwawe kutarajya hasi. Igisubizo nta kindi, ni ugukinishanya rwose. Vuga mu gihe muri gukorana imibonano mpuzabitsina. Wowe mugabo ushobora kubaza umugore ati bimeze bite, urumva bimeze bite, nkomeze, ese urumva nakomeza mbigenza gute kugira ngo wishime. Ikindi, ugomba kwiyumvira ibyiyumviro byawe, ukiyumvisha igikorwa neza murimo gukora, ukagishyiraho umutima. Murakoze cyane, mukomeze mukore subscribe, tubagezaho ibintu byiza bitandukanye.